Mwagaburiye abana banyu, mwishyuye amazu yanyu, mwarubatse, bamwe mwaguze n'imodoka. Vava yabahaga shope. Urarangije, ararwaye, aragutakambiye, uratangiye ngo ni prank. Ese bwo yaba na prank ntabwo wajya kubireba? We uri n'ikimara, uri igicucu. Ndagututse kuri ino kamera, njye ntabwo mbeshya, sibyo? Ibaze ikintu gitangira umuntu yaranapfuye, ubu yaranaboze, yaraboze man. Nese ubu reka nkubwire, nimba ngiye mfite ikibuno abantu benshi bari kuririra, bari kujya kugura mu mujyi, bari kujya kwibagisha nka ba Brian kugira ngo bagire n'ikintu babone buntu. Nkaba nyicunda nkagicugusa. Ariko reka tujye twitondera ibyo tuvuga. Ukuntu wafata abagabo ngo batuke man, abagabo badufatiye runini, abagabo baduha ibyishimo, ugiye kubatuka. Njye ntabwo natuka abagabo, ni ukuri kw'Imana. Oya we, oya we, oya we. Sinatuka abagabo pe. Abagabo ashobozi ko umugabo agushimira ahantu udashyikira, warangiza Ayisha watanze umwanya wo gutuma bakurira, bakibuka ko nta kibuno ugira. Kandi mbere ntabwo ibyo bintu najyaga mbona muri comment babivuga.